Yeah, nibyo, yari match ikomeye cyane. Ngira ngo Force APR ni defending champions, ni ekipe rero mu by'ukuri ngira ngo irimo igaruka mu bihe byiza. Natwe twari tumaze iminsi turi mu bihe bitari byiza. Navuga rero ko yari match twifuzaga gutsinda, naho twari twaraje kwiga kuri APR, naho ndakeka ko yatwize kuko ni ibintu biba bigaragara. So ngira ngo rero navuga ko game plan yacu yatangiye neza, kwari kugira ngo APR mu by'ukuri dushobore kuneutraliza impande zayo, ba Gilbert bombi ndetse na Claude ndetse na Muzungu. Then ahandi niyo mpamvu twe twazanyemo Pasi ndetse na Musanga kugira ngo badufashe kwa Lamin ndetse na Rwanga ndetse na Ruboneka, ko nawe ni médiane nziza. So ngira ngo rero ya ntago match tugendekeye ko twabyifuzaga, ariko birumvikana match nk'izi ntabwo haboneka uburyo bwinshi, haba kuri twe, haba kuri APR, ntabwo habonetse ama occasion menshi. Ni match akenshi rero iba ishingiye ku makosa umuntu yakora undi akamukosora. Ngira ngo rero twatangiye dutsinda nibyo. Ngira ngo bahagaze nabi turabatsinda, ariko nabo urebye igitego badutsinze ni umupira w'umuterekano, twahagaze nabi natwe, umuntu wacu ntabwo yafashe Swane, arishyura. Ngira ngo rero mu by'ukuri inota rimwe ya ntabwo ariyo twifuzaga, ariko nanone ntabwo umuntu yavuga ko ari ribi kuri APR. Gusa nanone ngira ngo twameritaga gutsinda. Mwatangije Peter Agblevor, abantu bari bamenyereye cyangwa se twari tumenyereye Anerija, kumubanza Anerija hanze tactiquement ni choix mwatekerezaga gute nka staff technique? Ya, twari tubizi neza ko ekipe yacu bari biteze Kirongozi, bari biteze Elijah, bari biteze Muhajiri. So habayemo no gutungurana kugira ngo mu by'ukuri ibyo batekereza atari byo bahita babona. Ngira ngo rero Peter ni umukinnyi urimo ugaruka, ni umukinnyi ushobora kudufasha kugarura umupira, ni umuntu ushobora kugufasha gutanga umupira, ni umukinnyi mwiza muri tactique, ushobora kugufasha mu gihe mudafite umupira. Ngira ngo rero yadufashije. Didier yari arimo ku rundi ruhande, Djibril nawe ni umukinnyi ushobora kuza gukora surnombre hagati kuko kandi akanadefanda neza. Ngira ngo niba match mwayikurikiye neza, Gilbert ntabwo yaduhaye akazi kenshi cyane ku ruhande rw'iburyo nk'uko asanzwe yitwara ku zindi match, kuko akontribuwa cyane cyane muri offensif ya APR. So ngira ngo rero Djibril tactiquement yadufashije mu bwugarizi ariko no gukira surnombre hagati. Ariko birumvikana twaje kujya rutangira guhindura kubera ko twabonaga ko batangiye kunanirwa, tuzanamo Elijah, tuzanamo Muhozi na Zidane. Birumvikana wari ufite ikarita y'umuhondo kandi tubona ko ashobora kuba yaboneye kabiri, tuzanamo Mandela, yeah. Match iheruka kuri ku mukino n'Amagaju, Zidane mwari mwamushyize kuri kabiri, Ashraf Mandela yari ari hanze, n'uyu munsi yabanje kuri kabiri, ariko nyuma uza kuza kuzanamo Ashraf Mandela. Bite choix ya Zidane? Ni umukinnyi uri polyvalent, ariko muri match iheruka nabwo ntekereza ko hari ibyo ataguhaye ko nabibonaga mu mboni zanjye, ariko wowe nk'umutekinisiye ufite uko wabishije. Bite kuri Zidane, Ashraf Mandela bahindaguranya gute? No, Mandela ngira ngo na match ya Marine ntabwo yayikinnye, yari yadusabye akaruhuko ko yumvaga umubiri utameze neza. Ngira ngo rero ni na byiza iyo umukinnyi we yiyumva akakubwira ko yumva mu by'ukuri nta mvune afite, ariko yumvaga umubiri utareponda neza. So birumvikana ko twagomba kumuha ako karuhuko, ariko ufite umukinnyi nka Zidane ushobora kuguha ibisubizo birenze kimwe, bibiri, ngira ngo twaramwitabaje. Ku Magaju wegana ntabwo yitwaye neza, ariko si we gusa kuko ni ekipe Star yitwaye neza, ariko kuri Marine niwe watanze umupira wavuyemo igitego. Birumvikana rero ko yagombaga no kongera gutangira iyi match, kandi ni umukinnyi mukuru ufite experience, uzi icyo gukina na APR bivuze par rapport ya Mandela. Ngira ngo rero wenda kubera ko match yari ishyushye, yabonye ikarita, byanashoboka ko yabona n'indi, so byari ngombwa ko tugira reaction mbere y'uko tuza kwisanga kandi twagiye muri risque bitari ngombwa. Imisifurire gatoya nabonaga kuri banc de touche mutari kuyishimira, bite? Waduha commentaire gatoya? Ntabwo yaba yabanyuze cyangwa nko ku gitego, kuri action y'igitego cyanzwe, kuri yandi ma action yagiye aba mu kibuga hagati na penalty, bite? Waduha commentaire? Ya, ni ibintu bibaho, ni ibintu bibaho. Birumvikana abatoza tuba twifuza gutsinda, nabo dukina nabo bifuza gutsinda. Rero rimwe na rimwe hari igihe utishimira ibyemezo, wenda utanabifiteho amakuru ahagije kubera ko wenda watwawe n'amarangamutima, ariko ngira ngo nibyo kuza kureba. Ariko nka penalty navuga ko mu by'ukuri yari soft cyane. Kuba umuntu aguye muri box ntabwo bivuze ko igihe cyose akorewe ikosa, kuko hari abakinnyi nabo b'abahanga bazi kujouer n'abasifuzi. Iyo abona umusifuzi wenda ashobora kuba yamukuraho ikintu, ashobora kubikora mu gihe umusifuzi wenda atakurikiye neza, ugasanga we abitekereje ukundi. Simvuga ko atabibonye, ariko nabyo birashoboka ko umukinnyi ashobora kubeshya umusifuzi. Nkeka rero ko abakinnyi bakuru nyine nka bariya nyine muri match nk'izi ngizi, nanone utudétails nka turiya turacompta. Sinabihamya ko itariyo cyangwa yariyo, ubwo umuntu agomba kubirebaho, ariko muri rusange ni umuntu aba yifuza gutsinda. Rero iyo wifuza gutsinda, wifuza ko ibyiza byose biza iwawe, birumvikana hari ukuntu ugenda utishimira ibyemezo bimwe na bimwe. Ariko nanone n'abasifuzi nabo ni abantu, ngira ngo mu by'ukuri ntabwo baba baje kugira uwo bahutaza. So ya muntu yabifata gutyo uko yabibonye. Murakoze cyane. Murakoze.